Gubwa neza wowe turi kumwe bo dukurikira mu iki kiganiro tubasobanurira amazina tukubwira ngo komeza ubane natwe kandi unasangize abandi izi nkuru tukugezaho tukubwira ngo uzaba duhaye umusanzu ukomeye cyane. Twagarutse muri wa mwanya tubasobanurira amazina tugaruka ku mukunzi wacu wadusabye ko tumusobanurira izina Sosthene. Sosthene ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rikomoka mu rurimi rw'Ikigereki rikaba risobanura urinda imbaraga ufite umutekano mu mbaraga. Sosthene ni umuntu uhamye kandi uzi kugendera ku mategeko n'amabwiriza. Ni umuntu ukunda ubuzima bwe kandi uba wumva buri kintu cyose yakurura yishyira. Gufata ibyemezo biramugora, gusa rimwe na rimwe usanga ari umuntu utuje ushobora kuba yakumva iby'abandi bamubwiye n'inama bamugiriye. Gusa abazi neza icyabashaka ashobora no gukora ikintu ariko akagikora akizi neza afite n'impamvu yagikoze. Gusa agira ubwoba muri we akagira n'amakenga. Niyo mpamvu rimwe na rimwe gufata ibyemezo bimugora no kugendera ku marangamutima ye cyangwa ku bitekerezo bye. Ashobora kugisha inama kugira ngo agire ikintu yakora. Ni umuntu witinya mu bandi utajya upfa kwirekura ngo avuge cyangwa ngo atange ibitekerezo. Gusa iyo umuhaye umwanya cyangwa abona nama ushobora kuba uharamurenzeho aho ngaho arabayobora. Ba Sosthene bakunzwe kurangwa no kumenya kujya inama. Niyo mpamvu bakunda abantu kandi bakumva baganira nabo bakabagira inama mu byo bakora byose. Babanza gutekereza mbere yo kugira icyo bakora, bakabanza kwibaza bakareba nimba nta ngaruka mbi zababaho. Kuko bagira amakenga baba bafite n'ubwoba yuko bashobora kugwa mu kintu batateganyije kikaba cyabagiraho ingaruka mu buzima bwabo. Kuko baba bumva babaho mu buzima bwiza kandi buzira karengane, buzira n'ikinyoma. Buretse ko rimwe na rimwe bashobora kukigwamo kubera impamvu runaka. Ni abanyamahoro kandi bagira umutima mwiza muri bo. Baba bumva bahora batuje kandi bakumva yuko ntacyo bikanga muri bo. Bumva bahorana umutima mwiza wo gufasha kandi bakumva ko buri wese bamurwanira ishyaka ariko binyuza mu nzira z'ukuri. Ni abanyembaraga mu byo bakora byose kandi baba bazi neza icyo bashaka. Ikintu kimubangamira mu buzima bwe ni ukumutegeka ikintu kandi atagishaka. Ni umuntu utuje kandi utajya upfa kwibagirwa inshuti yabanye nazo cyangwa umuntu ushobora kuba yaramunyuze imbere. Mu rukundo ni umuntu ukunda kandi uzi kubana na buri wese. Agira urukundo nyarwo buretse ko rimwe na rimwe ashobora gucaracara ku ruhande yataramara guhitamo. Ni umuntu ushobora kubona buri muntu wese akumva yakundana nawe kuko biba bigoye kugira ngo ahitemo. Ariko iyo afashe icyemezo biba byarangiye. Biragoye kuzabona Sosthene kubabaza nimba uri umukunzi we, mu gihe uzaba umukunda kandi umuha urukundo rwuzuye. Ariko nugira icyo umukinga cyangwa ukamujyana ku ruhande, nawe azabona ko utamwizera akuburira umwanya rwa rukundo rugende rugabanuka ndetse no kukwitaho bigabanuke. Ni umuntu ukunda kandi uzi icyaba ashaka mu rukundo kandi ushobora kukwitaho ukibaza nimba ari we bikakuyobera. Sosthene mu buzima bwe akunda be ndetse n'aho akomoka kandi azi kubaho neza mu buzima bwiza ndetse yumva yatera imbere muri byose akazabaho mu buzima yifuza kandi aharanira ishyaka no kuzagera heza akazavamo umuntu ukomeye mu buzima bwose. Turagushimiye wowe twabanye mu uyu mwanya tukubwira ngo amahoro n'umugisha kuri wowe. Tukubwira ngo ujye handika ibitekerezo wandikamo amazina wifuza ko tugusobanurira tuzabigukorera. Ikiganiro Ubusobanuro bw'amazina nakagaruka. Kora subscribe dukomeze kubana 5 kuri 5. Ciao ciao, naho ubutaha nitwa Mucuti Jacques, ndabakunda cyane.